Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha kiza nyibisanzwe nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibi byiza nkuko murambi kwifuriza uyu munsi rero musore ndashaka kugira ngo tuganire birashoboka yuko umaze iminsi myinshi cyane wiruka kuri uyu mukobwa ariko ukabona yuko ari kukunaniza umunsi ku wundi. Ndashaka kugira rero nguhereze impamvu ebyiri zihishe inyuma mu by'ukuri zituma uyu mukobwa akunaniza umunsi ku wundi. Reba video yose uyirangize kuko ndaguhereza ibintu bine ukwiye gukora muri make biragufasha cyane muri ibi bihe. Dore ikintu cya mbere rero gishobora kuba kihishe inyuma mu gutuma uyu mukobwa akunaniza nuko birashoboka yuko ibintu ntabwo bimurimo. Birumvikana ko udashaka kumva iri jambo ariko ndashaka kugira ngo umenye neza yuko iyo umukobwa yakunanije kenshi gashoboka washyizemo imbaraga zawe nyinshi cyane wahenze urashaka kugira muri make aze abo wawe ariko urabona ko biri kukugora nuko ibintu bitamurimo. Ikindi kintu ahangaha cya kabiri nuko bishoboka yuko umukobwa aracyafite ibikomere byinshi cyane ashobora kuba yavanye mu mubano yari arimo cyangwa se yatandukanye n'umuntu bashobora kuba bakundanye. So birashoboka yuko rero wamufatiranye muri makeya ari muri iyo eta yuko amaze gutandukanya n'umukunzi we. Ibi rero bikaba ariyo ntandaro ikwereka yuko muri makeya imbaraga nyinshi uri gushyiramo energy nyinshi uri gushyiramo urabona yuko ntacyo uri gukuramo nuko aracyafite ibikomere muri wa mubano ashobora kuba yamaze kuvamo. Kuri ubu ngubu ashobora kuba afite n'ubwoba bw'uko ese aramutse aguhaye urwo rukundo ese wowe ntabwo wamutwara nk'uko byari bimeze muri uwo mubano we ashobora kuba avuyemo. Iki rero akaba ari yo ntandaro ituma umukobwa muri makeya yanga kuba yakwinjira muri urwo rukundo cyangwa se akunaniza amanywa na nijoro. Wakwibaza rero uti ese niki ushobora gukora cyangwa se ni gute wakwivana muri iyo situation ishobora kuba irimo irakwangiza muri wowe wabyitwaramo ute? Dore ukuntu rero wabikora nuko kintu cya mbere ugomba kumvira umutima nama wawe. Ni kenshi uyu mukobwa abikwereka cyangwa se abivuga yuko ibintu ntabwo bimurimo cyangwa se akakubwira yuko atari tayari kwinjira muri urwo rukundo ariko muri wowe ukanga ugahatiriza ariko ukibagiza yuko hari ikintu kiri kuza mu mutima kikubwira ati ariko kubera iki umuntu ambwira umunsi ko bitamurimo cyangwa se ntashaka ko dukundana ariko nkagumya nkahatiriza. So kuba rero utumviye wa mutima nama wawe muri makeya ni kimwe mu bintu biratuma wangirika cyane ukumva ahubwo urahuzwe kuba wakundana kuko mu by'ukuri urimo uratanga urukundo rukurimo ariko uri kuruhereza muri kano kanya ntago ari tayari. Icyo ni ikintu cya mbere rero ukwiye gukora nuko ukwiye kumvira umutima nama wawe mu gihe ubona yuko yaguhaye no ariko ugashaka kugira ngo uhatirize. Ikindi kintu cya kabiri ahangaha iyo uri kumwe n'umukobwa uteye muri ubwo buryo tumaje kuganiraho akenshi usa nkaho uri guta agaciro cyane imbere ye ugasanga ubaye inganzwa cyangwa se ubaye imbata ye muri makeya umukobwa akagukoresha akagendera ku akagushaka kugira ngo ugendere ku cyo ashobora kuba avuga cyose. Birashoboka ko uyu mukobwa ari igitangaza ari mwiza cyane ateye neza afite buri kintu cyose muri makeya wumva yuko wifuza umukobwa mwakundana yaba yujuje ariko urabona yuko muri makeya birimo biragutesha agaciro cyane ariko ukanga ugahatiriza kuko wumva yuko ukeneye kuba wabana n'ibyo bintu ushobora kuba uri kumubonamo. Icyo kintu rero ugabona yuko gitumye utaye agaciro imbere y'uyu mukobwa. Ikindi ukabona yuko utangiye kwisuzugura utangiye kumva yuko uri down muri makeya nta kintu uri cyo imbere y'uwo muntu cyangwa se no mu buzima busanzwe ukumva yuko muri makeya utangiye kwishyira hasi cyane bitewe n'uburyo uyu mukobwa ari kwitwararika ashobora kuba atangiye kugutegeka ashobora kuba atangiye kukuyobora muri buri kintu cyose ukumva yuko
nta kintu na kimwe ushobora kuba wakora hari cyatuma ugaragara nk'umuntu umugabo imbere ye cyangwa se you know umuntu ufite ijambo bitewe n'icyo kintu cy'uko wataye agaciro cyane wabaye desespere mu maso ye. So iki ni ikintu rero ukwiye kwitondera cyane, ukwiye guhindura muri kano kanya. Ikindi kintu ahangaha mu rugendo rwawe rw'urukundo, birashoboka yuko wirukanka cyane ku bakobwa ugasanga yuko wabaye nk'imbata y'iki kintu muri makeya. Kuko iyo ubonye umukobwa wumva umwimariyemo, wumva umukunze, wumva witanze ijana ku ijana ku buryo nta kintu na kimwe cyatuma muri makeya utaba muri uwo mubano, ukabona wirukanka inyuma y'uwo mukobwa cyangwa se abo bakobwa bandi. So iki kintu urabona yuko kigenda kikaguhindura nawe ubwawe. Kunze umuntu ugomba kwitanga ijana ku ijana, ugomba kuba available, niwo uhamagara cyane, niwo umwirukankaho cyane. So ibi nabyo ukabona yuko biri kukwangiza cyane. So ni kimwe mu bintu nacyo ukwiye gukora, ugahindura ukamenya uburyo witwararika iyo ubonye umukobwa ukunze. Wihutire kuba muri makeya wakwitanga wowe wese kugira ngo akwemere cyangwa se agukunde. Wibuke yuko mu rukundo rugizwe n'ibintu bibiri, umukobwa yitanga nawe ukitanga kugira ngo muhurize ahantu hamwe. Nta n'umunsi n'umwe uzitanga cyane, uzaba nk'aho wirukanka inyuma y'umuyaga muri makeya, bitume yuko usa nk'aho you know udafite ijambo muri uwo mubano. Icyo ni ikindi kintu rero ukwiye guhindura, ukamenya uburyo witwararika. Ntiwirukanye cyane ku bakobwa aba ari bo bose, kuko iyo wabitangiye muri buno buryo birangira ariko ukomeje muri makeya, ukumva yuko niko urukundo ugomba kukuyobora, nuko ugomba kuba available, nuko ugomba kuba imbata yawe buri kintu cyose cy'umukobwa ukwiruka ubonye ugomba kumwirukankaho. Yes, icyo ni ikindi kintu rero ukwiye guhindura kugira ngo muri makeya ubashe kujya ku murongo neza. Ikindi kintu, gerageza gufokasinga ubuzima bwawe, ukagerageza kwikunda, kwishyira imbere, kumva yuko uri uw'agaciro, kwigarura muri makeya ukajya ku murongo. Ikindi ukamenya uti intego y'ubuzima bwanjye ni iyihe, ni ibihe bintu ushobora kuba nakora kano kanya bishobora gutuma numva yuko ndi gukura umunsi ku wundi, numva yuko ndimo nda you know ndimo ndagana hahandi muri makeya dream yanjye numva iherereye you know ukagira mbese orientation y'ubuzima, ugakora cya kintu wumva yuko wishimiye cyangwa se wifuza kugira ngo ugereho muri kano kanya, kugira ngo wastinge umwanya wawe wirukanka ku bakobwa, kandi uzi neza yuko ibyo bintu utari wabigeraho. So gerageza ukore cyane kugira ngo ibikorwa byawe cyangwa se ibyo uzageraho byose muri makeya uza kubona muri makeya aba ari cyo kintu ushaka kuba cyamwereka yuko muri makeya wishoboye, wifite, wikunze, ufite buri kintu cyose muri makeya wigize kugira ngo nawe abashe kukugeraho. Yes, iyo niyo nama rero nakugira muri makeya. Warangije kwikunda, warangije kumva yuko uri aho wifuza kuba uri, warangije kugera ku ntego zawe, dream yawe muri makeya, ukayicesinga umunsi ku wundi aho kugira ngo ucesinge abo bakobwa. Yes, umukobwa uwo ari we wese uzakubona yuko uri kuri uwo murongo, ufite icyerekezo cy'ubuzima, ubyije ukuri yuko azakwiruka nkaho inyuma kandi utavuze n'ijambo na rimwe. Iryo ni ryo banga rikomeye cyane ukwiye kumenya mu gihe wishyize imbere, mu gihe wikunze, mu gihe wishyize hahandi wumva yuko ukwiye, hahandi wumva yuko wifuzaga muri makeya muri dream yawe ya buri munsi, ukaba wumva yuko uri guherekeza, byaba ari ishuri, byaba ari ubuzima bundi wifuza kuba waba urimo, you know ushaka nko gutembera, ushaka kuba hari ibintu by'ubushakashatsi ushaka kugira ngo ugereho. Kuri ubu ngubu niba urimo urabigeraho, ibi nibyo bizakurura umukobwa mu gutuma muri makeya, niyo wavuga ijambo rimwe gusa uzabona aza yirukanka, kuko yabonye yuko wishyize imbere kandi
ubyishimiye cyane. Yes, niyo video y'uyu munsi rero nari mbafitiye, niba uyishimiye muri makeya wibuke umpe thumbs up, ikindi niba hari ikindi gitekerezo wifuza yuko wangezaho twaganiraho wibuke kunsigira hasi muri comment ubinyandikire, kugira ngo ubitaha niba hari icyo ushaka ko nganiraho cyangwa se hari icyifuzo ushaka kugira ngo tuvugeho mbashe kugusubiza aho ngaho muri comment. Comment zanyu ndazikunda cyane, ndazisoma umunsi ku wundi kandi nagerageza kuzisubiza. Yes, turi kumwe rero, Imana ibakomeze aho muri hose. Ciao, bye bye.